Gutinda cyane. Erega uyu munsi twari dufite class, niyo mpamvu nyine natinze. Oh, biba byandenze. Ndabona uri tired cyane ariko. Ndananiwe kandi nyine urabizi ko ngomba gukora ibishoboka byose nyine ntihazagire isomo na rimwe rimfata. No honey, nta mpamvu yo kugira ngo reka gukora cyane nanone. Ariko nanone iyo umuntu ari kwiga nyine aba agomba kuba focus. Yeah, I know. Yeah, rero ko njye ni muri congé, njye umuntu uba ugomba kukwitaho. Cyane se. None bitewe se. Wowe gute? Cyane neza, kubera ko ibyinshi uba wabikoze, nkora dukeya mbona dukenewe. Ko nkumbura. Urabyumva, ni itegeko. Yeah, I was so missing you cyane cyane. Yeah, for sure. Love you, honey. I love you more. Nyine nshaka gusinzira, honey. I'm No, it's okay. sleepy. Waretse se naza nkagira akantu ngutegurire basi? No, I'm okay. Ntabwo nshonje, ahubwo ndi tired. N'akaji we? Nimbyuka. Please. Okay. Okay. So reka noneho hari utuntu dukeya hariya nari nashyize ku murongo neza, ndebe nanakinge no kuri gate. Ndumva kuri gate biba byakinze. Ntabwo mbyibuka. Okay, nza ndabitunganya none nze twigende. Wangombwa, sibyo? Neza. Thank you. Okay, baby. Ariko be, iriya gaze ujya umenya ukuntu uyishyiramo, njyewe sinzi kubireba, nicyo kibazo. Ndaza kureba. Itazadushira rero. Karibu. Reka njye kureba. Onera. Ça va? Karibu. Muraho, muraho neza, karibu karibu. Amakuru se? Sha, maze uhageze vuba, ntabwo nari nzi ko uri buhite uhagera. Sha, nafashe bisi ya kare kugira muri gare kare benshi, ndaraba kuguhamagara mbona ni ukwizana. Nzi ko n'ubundi wari uhazi, nta kibazo. Amakuru se? Ni sawa, turashima Imana. Urasa Namwe? neza. Sinogusumba araba fresheri kwisi. Wambaye ni kuri Nta urasa neza, make-up mukobwa iriho. mwiza. Chérie, reka njyane kano mu cyumba mwe muganira, nta kibazo. Oh, ariko nanjye nagatwara. No, ntacyo, mwe muganira, nta kibazo. Ubwo nyine ndakunzwe, wabonye? Nabonye hariho ibintu bidahishira. Ndamenyereye nyine mu rugo hano. Mpamvu nakubwiye, nta mpamvu zo kugira ngo niba uje gushaka akazi ugende ku ruhande hano, kandi hano ni njyewe nyine na baby twanyine tuba duhari, nta mpamvu Rero rero. binangoye, nayumvira ninde nubwira, ariko nkumva umuntu ari proche ni wowe. Erega umeze nk'umuvandimwe, ni ukuri ntukajye ugira ikibazo, hano ni mu rugo, ubyumve ko buri kintu cyose ukeneye ambwira, sibyo? Mwakoze, na mama yabikunze kabisa. Ntabwo reka yabyanga. Ubwo ikindi, ngufitiye inkuru nyinshi. Uzwi ni ubu nsigaye ndarana n'umugabo, maze kubimenyera, z'ukuntu nsigaye mbyuka ama breakfast sinkiryamira. Ego, njyana nyine saa 3 banyirukanye. Ukuntu nkuzi wiruka. Nyine maze kumenyera bya. Honey. Yes, babe. Sasa rero nagira ngo njye kubategurira n'akantu uyu munsi munyemerera bajya byari cyo kubanga bw'ibyuma. Mu gikoni? Yeah. No way, no. Babishaka. Oya, reka njye. Please. Sweetheart, come on. Rata. Oui. Kuva ntago azi n'ibiryo nteko uburyo biryoshye, so ndagira ngo mbatekere mwumve inteka yanjye. Siko bavuga mu Kirundi? Inteko. Test. Inteko. Test y'ibiryo uteka, sibyo? Yego. Oya, ariko uyu munsi ni njyewe, chérie. Actually, bite kuki uba wanga Baby, come on, waretse nkajya guteka. Basi ndabishaka. Okay. Sibyo? Yeah, ntabwo mbatindira, wowe muganira iminota, amasegonda. Okay. Sinabona amakeya yagiye gukubita amagisi. Urabizi ko navuye mu cyaro ndi igikara, nsigaye narabaye inzobe. Iyi ntabwo ari mukorogo, ni keya. Oya, wisize Ni mukoro. keya. None ni kiki cohindura umuntu inzobe? Ni keya, ego. Nta keya yorenza gutyo. Umva, keya zonyine bampa, sinkijya ku zuba. No, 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 no. Umva, ahubwo reka ndeke amagambo, nguzanire jus basi. N'izuba rero mvuyeho, Mana yanje. Ariko ubanza ukazana amazi akanye kugira nimpeza kurya niho nza. Ariko n'akajuice karakonje. Na k'imyembe, pome, iki? Ushaka iyihe? Hari Nzana amazi basi. Amazi. N'ubu nari nakubwiye amazi, nuko nyine washatse kunyereka agatest. Amazi akonje. Yego. Sinari nzi ko twahuza amaso bwa mbere. Hari hanashushe, baragundana muri gare. Wanakoze urugendo rurerure. Hmm? Wakoze urugendo rurerure. Nageze muri gare ndavuga ati ninguhamagara n'ukuntu wanka akavuyo yo urantukira muri gare, mva. Kugira ngo reka ndebe nyine baby ibintu ari gukora, nubwo aba yiyemeye kuriya nanamukina. Ko nanze kuvuga ko ni byo gupfa. Reka mufashe nyine tujye dutegura neza, sibyo? Ndashira, ntube bored. Oya sha, mubizi ko ndi kavuyo. Amaboko azaguye mu mboni, iyo nicaye njyenyine sindanyuzwe, iyi ndirimbo ikunyure aho uri. Babe. Yes, babe. Ndakubonye. Yeah. Rero ngo bizu ngo watetse nyine byacitse. Natetse neza se? I love you. Ngufashe kwarura. Yeah. Sibyo? Of course. Let me hit you. Thank you, nabikoze neza. Yeah, of course. Okay. Fashe umugabo wanjye. So Wazimije. umushyitsi umusize wenyine? It's okay. Wazimije vuba. Yeah, ntajimishe. Mbe ngiye. Nta kibazo. Ndaje, sibyo? Kubikurikirana. Yes. Thank you. Uri nazi guteka. Cyane. Uzongere mupinge rero. That's why I love you. Thank you. You're welcome. Sinteze na rimwe kubabaza uwandemewe bwiza bwawe, mboni zawe, teko yawe nibyo binyuze umutima. Oh, bwiza bwawe, mboni zawe, nseko yawe nibyo binyuze umutima, ikakunyereta, takunyereta, kakunyereta, kakunyereta. Yeah, ni uku rero tuba twibereye hano. Ubuzima bwa babiri hari igihe buryoha rimwe na rimwe. Babe, nagutega. Ah, ariko nawe is okay. Yeah, erega nicyo nshinzwe. Mbese mwereke ukuntu bigenza. Let me show you. Bon appetit. Yeah, twahisemo rero kugira ngo tutakwimura, Iyi dukoreshe muri tuvuga salon, salle à manger si ngombwa. Yeah. Nta kibazo. Rero Bon appétit. Dusenge. Honey, now. Tegereje. Ko wibagiwe. Okay, nga dusenga, sibyo? Mana nziza, Mana y'urukundo, turagushimiye ko ukiturinze, ndagushimiye ko waduhaye umushyitsi mukuru akagera mu mahoro, izina ryawe rishyirwe hejuru, habonetse amafunguro, imibiri Yezu yahumanure, utunge umubiri nawe utunge ubugingo, tubashe kugufasha n'abatayabona mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Turyoherwe. Enjoy. Mbwire ko biryoshye. Cyane. Fresh sana. Si ubwo rero nibyo uzajya ugutekera? Cyane. Neza, ubu ugiye kuba house helper wowe. Ariko uribuka ko mfite konji y'iminsi myinshi hano, nshaka gusiga ndwaye kenshi. Sibyo, ikibazo uzangira umunebwe, azagira umunebwe. Nagabo ushaka hari ikintu nkora, ni ukuri yagiye kuzangira umunebwe. Ahubwo sha, mba mbona ibintu biba byakaje bimeze neza, nagize mariage tugataha.